Hano dutangiranye n'umugore yafashe akana, arangije agashyira munsi y'imodoka imbere y'ipine, nyagasani, kugira ngo imodoka ize kwita igasyonyora. Nyagasani, reba ahantu ashyize umwana we w'uruhinja. Arangije yahise aza hano, hari imodoka irimo umugabo hano, ndagira ngo ukurikire unarebe. Arangije aramubwira uti: "Waramutse ute, mugabo mwiza nkunda?" Nyagasani, ni ukuvuga uriya ni umwana wiwe. Nuko umugabo aramubwira uti: "Naramutse neza, ngo gusa nari nagukumbuye." Ndagira ngo ukurikire unarebe. Nuko umugabo akomeza kubwira umugore wiwe, aramubwira uti: "Ndi umunyamugisha kukugira chérie wanjye." Nyagasani, nuko umugore aramubwira uti: "Ahubwo ni njyewe munyamugisha wo kugira umugabo nkunda nkawe." Nyagasani, umugore ari kuryarya umugabo, amaze gushyira akana munsi y'ipine aho uyu mugabo agiye gutwarira. Nyagasani, nuko umugore yahise asubira mu nzu. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Barakwereka sasa umugabo yagumye hano mu modoka, akomeza kwitegereza muri telefoni, nyamara ntago azi ko aho agiye gukomeza hari uruhinja. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Barakwereka sasa imbere y'imodoka hahise haza umuntu wambaye ibintu by'umweru, umugabo arikanga. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Umugabo yararebye, yitegereje neza, abona ni umugore wambaye ibintu by'umweru umubonekeye ameze nk'umumarayika. Arangije aravuga uti: "Ntabwo bishoboka, umugore wanjye?" Ndagira ngo ukurikire unarebe. Kuki amwise umugore we kandi twabonye ko afite undi mugore? Ndagira ngo ukurikire unarebe. Umugabo yarakomeje aramwitegereza, amera nk'umuntu bitunguye, usa nk'aho abonekewe. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Arangije ava mu modoka, uwo mumarayika yagumye ahagarara aha ngaha. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Umugabo asohokamo yitonze, aravuga uti: "Ntabwo bishoboka, warapfuye, ni gute bishoboka bite ko ndi kukubona imbere yanjye?" Nyagasani, kumbe umugabo yatambutse ku kana ntiyanabibona ko bari bagateze imbere y'ipine. Nyagasani, anjye aravuga uti: "Rukundo rwanjye, ntabwo bishoboka, ntaba ari wowe ndi kubona." Umugore we aramubwira uti: "Ni njyewe, ni njyewe, ahubwo hari ubutumwa nari nkuzaniye bukomeye. Umugabo, umugore mwashakanye ntabwo ari umuntu mwiza." Nyagasani, nuko umugabo aza asatira imbere, ari kwisetsa, arimo arumva ibyo uyu mugore ari kuvuga. Aramubwira uti: "Nibyo, ndabyumva, urampangayikiye nubwo wagiye, gusa umuryango wacu turagukumbura. Gusa uriya mugore nashatse ni umugore mwiza, arankunda, yita ku muryango wacu, yita no ku mwana wanjye, akamwambika ndetse akanamugaburira. Rero ntuzagire ikibazo, yita ku mwana wanjye uko bishoboka." Nyamara umugabo ntabwo azi ibyo umugore yakoze. Nyagasani, aramubwira uti: "Uri umugore mwiza, naranababaye kukubura. Gusa umugore wa kabiri nashatse nawe yambereye igitangaza, yabaye umusimbura mwiza wawe, njya nkukumbura yo." Umugore yarabyumvishe, nyamara ntago azi ibyo uriya mugore yakoze. Aramubwira uti: "Oya, ibyo bintu ntago ari byo. Reba munsi y'imodoka yawe urebe ko atahashyize umwana yari agiye kugonga." Nyagasani, umugabo yarikanze, yarahindukiye koko abona akana bagashyize imbere y'ipine neza y'aho yari agiye gutwarira, bivuze ngo yari guhita akagonga. Umugabo yarababaye, byaramutunguye. Arangira aramubwira uti: "Uriya mugore mubana ntago ari uwuzi, ahubwo ni inyamaswa, ni umuntu mubi." Umugabo yahise asoma akana, yaratunguwe, ntabwo yari yabibonye. Aravuga uti: "Ibi bintu ntabwo bishoboka, umugore wanjye ntabwo yabikora." Umugore aramwitegereza, anje aramubwira uti: "Ntabwo umugore wanjye nari nzi ko yakora ibintu nk'ibi ngibi by'ubunyamaswa, ntaba ari we, ntabwo ari we wakora ibintu nk'ibi." Nyagasani, nuko umugore we wa mbere akomeza kumubwira uti: "Bari abagore niko bamera, araza akakwishushanya akigira undi muntu, nyamara ari inyamaswa. Uko umuzi ntabwo ari kameze, ni umugore mubi." Nyagasani, nuko umugore aramubwira uti: "Ntabwo njye ndi kubyumva. None se ko umwana wanjye amugaburira neza, akamwitaho, ntarabona namuhohotera, byaba byagenze bite kugira ngo akore ibintu nk'ibi ngibi?" Nuko umugore yahise areba hasi mu gahinda kenshi, arangije azamura amaso, arongera areba umugabo wiwe. Ndagira ngo kuri arebe wumve ibintu agiye kumubwira. Nuko umugabo aramwitegereje, amubwira uti: "Ibintu uri kuvuga ntabwo ndi kubyumva. Reka tubyite ko byahuriranye, ariko sinabiha amahirwe menshi yuko ariwe washaka kwica umwana wanjye." Nyagasani, nuko aramubwira uti: "Ntabwo ndi kubyumva. Umugore wanjye twashakanye, ndi kubyumva we ahari wararakaye ko nahise nshaka undi mugore, ariko ndabizi ko atabikora." Nuko uyu mugore ahita amubwira uti: "Waba ubizi se ko ari we wanyishe?" Nyagasani, umugabo yarikanze. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Uriya mugore mwashakanye niwe wanyishe, yamanuye hejuru y'umusozi, arangije aranyica ngo kugira ngo agumane nawe kubera yuko wari ufite amafaranga, narangiza nyice. Nyagasani, umugabo yari yikanze, byaramutunguye. Aramubwira uti: "Uriya mugore ni inyamaswa kurusha uko ubitekereza." Nyagasani, umugore yagiye kutuganiriza uko byagenze. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Barakwereka sasa amezi mbere y'uko ibi byose biba. Umugore wa wundi twatangiye agiye kwica akana yarimo yirukansa uno mugore wapfuye wabonekeye uyu mugabo, akamwereka ko uriya mugore atari umuntu mwiza. Yari arimo aramwirukansa, ni uko yahise ari kumwirukansa. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Gusa tumaze kumenya ko ari we wamwicishije. Nyagasani, bageze hano aho inzira iherera. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Akomeza kumutirikana ahantu hasa nk'ahamanuka cyane. Yageze ahantu agiye kwikubita munsi, nyamara hari umusozi munini. Umugore ageze hano aramuseka cyane. Akimara kumuseka, ahita aririmbura amaso, aramureba. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Ange aramubwira uti: "Inzira yawe iraheze, ndebe noneho aho ugiye kunyura." Umugore ahita amushwanyuka, aramuseka. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Aramubwira uti: "Kuki uri gukora ibintu nk'ibi ngibi? Wampaye amahoro n'umugabo wanjye?" Nuko umugore aratekereza, aramubwira uti: "Rero nta muntu utakifuza kugira umugabo rega wawe nk'ibogari. Ese ubu nkukorera ikira? Reka nze ntekereze ikintu nkukorera." Umva ibintu ari kuvuga: "Umugabo wawe ndamushaka, abagore bose turamwifuza. Ufite umugabo mwiza, ufite buri kimwe, nta muntu rero utakifuza umugabo wawe." Nagira ngo ukurikire unarebe. Nuko Angela aramubwira uti: "Ngiye kumanura kuri iyi manga, urahita upfa, nsigarana imitungo yose n'umugabo wawe." Ahita amushwanyuka. Ndagira ngo urebe, uyu mugore yari ni ninja, nta bintu byinshi. Nuko aramubwira uti: "Mbabarira, mfite umwana mfite kwitaho, wimpemukira, winkorera ibintu bibi nk'ibi ngibi." Nuko aramubwira uti: "Ceceka aho ngaho, narambiye kukumva." Ndagira ngo ukurikire unarebe. Umugore yagize ubwoba, nibwo yari akimara kubyara kari agahinja, yari afite ubwoba bwo kugasiga. Angela aramubwira uti: "Reka nze ntekereze ikindi kintu nkukorera, ariko n'ubundi ibyo bikurangiriyeho, ibyo bintu byawe byose nahoze nifuza kuba umugore nkawe. Ukeka ko kuba waraturushije ukaba umeze gutyo twebwe tutabyifuza?" Arangije atangira kumukora, aramubwira uti: "Nkora ahangaha, nta bwoba mfite." Arangije ahita amumanura ku musozi. Nyagasani, bivuze ngo uyu mugore yari yaranishe uyu mugore w'abandi kugira ngo asigarane imitungo yiwe n'uriya mugabo, kubera ko yari umukire. Arangije atangira kwihungura mu ntoki, aramubwira uti: "Akazi kanjye kararangiye ubu. Umugabo wawe uyu munsi ndaza kurara nawe mu gitanda, umugabo wawe uyu munsi agiye kuba uwanjye." Yahise atangira no kwisetsa, ahita afata n'ifoto. Nyagasani, arangira aramubwira uti: "Urabeho." Nyagasani, reba ubugome uyu mugore afite. Yahise asubirayo amaze kwica uyu mugore. Ndagira ngo kuri unarebe. Kumbe uyu mugore twatangiranye yari kubitekereza, abitekerereza umugabo wiwe, amubwira ibyo uriya mugore yamukoreye. Umugabo yarumiwe, aravuga uti: "Ibyo bintu ntabwo bishoboka, ntabwo ndi kumva ko umugore wanjye ibyo bintu yabikora. Ibintu uri kumbwira ni ukuri? Ntabwo ndi kumva ko umugore wanjye ashobora gushaka kwica uyu mwana wanjye mutoya dufitanye, ashaka kugira ngo gusa yice ubuzima bwacu. Ntabwo byumvikana." Umugabo ntabwo ari kubyumva n'ubu ngubu. Umugore yaramurimanganyije, yigira uwo atari we. Ndagira ngo ukurikire unarebe, urebe ukuntu kwigira abamutari batari byiza. Nuko uyu mugore aramubwira uti: "Umva rero, ibyo ngibyo nibyo byonyine, ariko uriya mugore afite ibindi bintu byinshi ahishe atarakubwira. Mu gihe uzakomeza kubana nawe, uzabona ingaruka kandi bishobora kutazakurangiriraho neza." Nyagasani, umugore aracyari kumubwira. Nuko umugabo umujinya waramwishe. Angela aramubwira uti: "Ngiye kuguhorera, ngiye kuguhorera. Uriya mugore ntabwo ari burare mu nzu yanjye. Uriya mugore ni inyamaswa. Nashakanye nawe, kumbe ibi byose twabanyemo n'ibyo twanyuranyemo yarambeshyaga." Nyagasani, nuko uyu mugore yaramurebye, abona umugabo we ukuntu yasigaye mu gahinda. "Ni gute uriya mugore ashobora kunkora ibintu nk'ibi ngibi, akica ubuzima bwanjye, agashaka no kubwica bw'umwana wacu? Ni ukubera icyo ashaka kuduhemukira? Namukoze iki?" Nuko uyu mugore aramubwira uti: "Humura, humura, ubwo ubimenye ubu noneho ugiye kwiga kubana nawe. Bibaye byiza wamukura mu nzu yawe, kuko nugumana nawe azakora n'ibirenze ibyo utakekaga, azaguhemukira." Nyagasani, uyu mugore yaramubwiye uti: "Ndakwifuza kuzagira urugo rwiza, ariko ujye ubanza ushishoje mbere y'uko." ugira undi muntu mujyana mu mubano ngo ni uko umugore wawe wa mbere yapfuye, nyagasani. Nuko arangije ahita amusezeraho. Wa muzimu wahise wongera urabura. Umugabo ahindukiye baramubuze. Wibuke neza, uriya mugore yarapfuye, yarabonekeye umugabo wiwe, yaramwitegereje, arangije aramubwira uti: "Urakoze cyane, urakoze, ibi byose sinari kuzigera mbimenya." Yahobereye akana kiwe aranarira. Umugabo yaragiye kwigongera akana kiwe. Wumve kuntu hari abagore baba batagira umutima. Yari yagateze munsi y'imodoka, nyagasani. Yarakarebye, arangije amaze kwitegereza akana kiwe arakabwira uti: "Mwana wanjye, ngiye kuguhorera ibi byose. Uriya mugore araza kubyishyura, araza kwicuza impamvu yashatse kukwica," nyagasani. Umugabo nawe umujinya waramwishe. Wibuke hari ababyeyi batajya bagira imikino ku bana babo. Umugabo yagize umujinya. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Nuko umugabo aravuga uti: "Uriya mugore yishe umugore wanjye, yashaka kwica n'umwana wanjye, bivuze ngo ninjye n'ubundi yari kuzica nyuma na nyuma iyo amara kubona ibyo yashakaga byose," nyagasani. Umugabo yahise agira umujinya. Ndagira ngo ukurikire unarebe aho handi yari agiye kujya. Yahise turara rwa ruhinja. Akimara gutera uruhinja rwiwe ahita asubira mu rugo, nyagasani. Agiye kujya guhangana n'umugore wiwe. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Nakubwiye ngo hari ababyeyi utapfa gukinisha ku bana babo. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Asubiye kureba umugore wiwe, nyagasani. Umugabo yahise asubira mu nzu, agiye guhangana n'umugore wiwe. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Bahise batugarura kuri nyirashyano wacu. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Basi arimo aranaseka, arishimye, azi ngo byarangiye, akana bakagonze. Ahita avuga uti: "Ntabwo ndi kubyumva ko iyi mitungo yose igiye kwita iba iyanjye. Ngiye guhita ndyoha. Nimara kubona iyi mitungo yose nzahita ngenda nigire Dubayi, njye kwihinduza n'uruhu, nyagasani. Ibi byose bigiye kuba ibyanjye. Ubu ngiye gukira." Nyuma na nyuma kiriya cyana nikimara gupfa, n'uriya mugabo nzahita mwica, nyagasani. Umva ibintu ari kwivugisha. Yahise atangira no gukoma amashyi: "Byose birarangiye, ubu ndakize, nta muntu w'iwacu wigeze ukira nkanjye," nyagasani. Aranaseka. Umugabo yahise yinjira aramubwira uti: "Nabimenye byose, nabimenye, imigambi yose n'ibibi byose wari ufite ushaka gukorera umuryango wanjye," nyagasani. Umugore yari yikanze bamutahuye, nyagasani, atangira kwijijisha. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Aravuga uti: "Ibyo ni ibiki ndi kubona? Uwo mwana ntabwo yapfuye." Umugabo koko agiye kumva: "Nari nzi ko icyo cyana cyapfuye." Umugore afite n'umujinya. Umugabo aramubwira uti: "Apfa ntabwo byari gushoboka. Imigambi yawe yose nuko wishe umugore wanjye, byose nabimenye," nyagasani. Yarikanze, ntabwo yari azi ko abizi. Arangije ahita asoma akana kiwe, aramubwira uti: "Nta kintu gishobora na rimwe gutanya umuryango wanjye nk'uko wabishakaga. Wishe umugore wanjye, uratandukira, uraza unyigiraho indyarya, ushaka no kwica umwana wanjye." Ikigore cyarabyumvise, cyahita kivuga kiti: "Oya, oya, ibyo bintu uri gutekereza ntabwo ari byo. Reka nkusobanurire neza." Atangira no kudagadwa. Ndagira ngo ukurikire unarebe. "Ibyo bintu umuntu wabikubwiye arashaka kudutanya, ntabwo naguhemukira." Amubwira uti: "Ndavuze utita insokera no mu nzu, sinshaka kongera kukumenya. Abagore nk'ab'inyamaswa bakwiye no gufungwa. Ntabwo uri uwo kuba muri sosiyete y'abantu nkatwe. Uri umuhemu, uri umuntu mubi. Ntabwo nari nzi ko nyuma yo kwita ku mwana wanjye washaka no kwica umwana wanjye, bivuze ngo nanjye wanyica." Umugore yarabirebye, arangira amubwira uti: "Mugabo wanjye rero mwiza, umva nkubwire." Cyamenye yuko bamaze kukivumbura. Arangira amubwira uti: "Umva nkubwire, hari ikintu nshaka kukubwira." Umugabo aramwishikuza, arangira amubwira uti: "Urashaka nanjye kunyica? Urashaka nanjye kunyica nk'uko wishe umugore wanjye? Nakumenye, nta kintu na kimwe uri bwongere kumbwira ngo nyumve. Uri umugome, ntabwo nshaka no kukwegera. Mvira mu nzu cyangwa mpite mpamagara polisi." Umugore yarabibonye, abona ko isosi yaguyemo inshishi. Arangira amubwira uti: "Iyi mitungo habe ne kimwe cya kabiri nshobora kuguhaho, uri umuntu mubi." Arangira amubwira uti, wa mugore ahita ahindukira ararakara, arangira amubwira uti: "Ushatse kumbwira yuko nta kintu na kimwe tuzigira tugabana muri iyi mitungo? Ntabwo ndi kubyumva, kandi ni umugore wawe byemejwe n'amategeko. Wibagiwe yuko twashakanye? N'ubundi rero mfiteho uburenganzira." Aramwegera ahita amukubita ikintu ahantu habi. Ndagira ngo ukurikire unarebe. Arangije aramubwira uti: "Sigarana n'icyo cyana cyawe, n'ubundi nari narabibonye ko uri umugabo uzamviramo ubusa. Wumva amabwire," nyagasani. Kandi nyamara ntabwo ari amabwire, byari ibya nyabyo. Nuko umugabo abwira akana kiwe, arakabwira uti: "Mwana wanjye, ibizaba byose nzahorana nawe. Niyo uriya mugore yagenda, nzamushaka kandi nzamufungisha." Nyagasani, buriya zi rero ngo arancitse. N'ubundi amaherezo y'umunyabyaha bimurangirira nabi, nta kintu cyiza kizigira kimubaho mu gihe nyiriho. Yashatse kunyicira umuryango wanjye wose. Nyagasani, umugabo yakomeje kubwira akana, arakabwira uti: "Mwana wanjye, uzasobanukirwe isi kandi uzige no gusenga." Yarebye mu kirere, amaze kureba mu kirere, arabizi ko umugore we yari kumureba. Umugore we nawe yaramubonekeye, arishima. Niwe wakoze aka kazi kose kugira ngo batahure uriya mugore. Nuko wa mumarayika, ari we mama w'aka kana, yahise abura. Nuko umugabo ahita aryama ku kana ke. Mwibutsa gukora like, comment, share na subscribe. Iyi nkuru yose tuyituye ku bantu bose batanyurwa n'ubuzima barimo, bakifuza iby'abandi nyamara batazi kubikorera. Mwakire ubuzima murimo. Kandi bagabo namwe bagore, mwirinde kujya muri relationship ngo ni uko mwavuye mu yindi, huti huti mwirukanka. Iyi nkuru igusigira isomo. Nyagasani.